umusore ubwo tonze duhera muri izo nkuru kugira tuzivira rimwe umusore myaka 21 y'amavuko yagwiriwe n'ikirombe ejo nabonye ngo harabagiye kwiba umurambo wagwiriwe n'ikirombe nahangaho ndagirana yagwiriwe n'ikirombe umuryango ubwo abangaho bayisukundi ariko ubwo naringize ngo nindi nyine niyo yagwiriwe n'ikirombe gicukurwa amabuye y'agaciro mu buryo butemewe uraza kuyumva ari ukuntu uza kumva ukumvira ifitemo akasukari sukari kandi noneho uzareba sinzi niba hari umukwabu n'umwe ari bwakurwe na RMB ngo ugaragaze muri iyo nkuru ndimo bisome amabuye atemewe agurishirizwa he ngo bafate uyagurisha amabuye atemewe ahagurishirizwa ntihabura ntabwo hashobora kubura kuko nta kintu cyabura isoko icyo cyo ni icyambere ahubwo impungenge ufite n'izi ni ukubicukura mu buryo butemewe none amabuye yose icyo kandi gucukura ibirombe biri kuvugwa ko babihagaritse ahubwo za nsore ka kaboko kamenyereye gukomba kagatoki agatukire kagateye ku kaboko erega n'ubundi ntago wahina urutoki n'akaboko umusore w'imyaka 22 muri bavuka yagurira n'ikirombe gicukurwa amabuye y'agaciro mu buryo butemewe arapfa baturage batwara umurambo we ribitara hagera impanuka y'ikirombe yishe uyu musore witwa Byishimo Deogratias yabere mu mudugudu wa Gitega akagari ka Ngaru umurenge wa Nyarusange aho ni muri Muhanga biroroshye kuhagwa kuko Muhanga ni mu mabuye amakuru yo museke ufite ngavuga ko Byishimo Diedone yagiye muri icyo kirombe avuye aho akomoka mu mudugudu wa Muramba kagari ka Mutara umurenge wa Mwendo muri Ruhango yaje gucukura amabuye y'agaciro mu buryo butemewe ikirombe kimugwaho ahita yitaba Imana abatanze amakuru bavuga ko nyuma y'impanuka haje abaturage bo mu muryango we bakura umurambo muri icyo kirombe barawuheka bawujyana mu mudugudu wa Murambi ndagirane yagize ati abaturage bihutiye gukuramo umurambo vuba barawuheka bawerekeza mu murenge wa Mwendo bavuga ko ubu murambo wa Deogratias uri mu rugo kwa Mukakarera Sidonia imurambi mu gihe hategerejwe ko ajyanwa kwa muganga gukorerwa isuzuma gitifu umurenge ubazamujyana n'ihe modoka mu gacwamo kubundi ari akarere gatanga imodoka zijyana umuntu witabye Imana bazamujyana n'iyihe bamukuye mu rugo ahantu hose umuntu witabye Imana yaguye ni imodoka y'akarere bigomba kumujyana cyangwa zino nzego mu gihe arizo wenda nka ribu n'abandi polisi mu gihe babona aribo batabajwe mese ku buryo n'undi kakanga gutanga imodoka ngo kwa ko ngumurambo wagiye urumva nyine bizabanza bikore ku bantu kimwamukuyeho yaguye tudakoze isuzuma turebe dufate ibimenyetso tugire kimwahishiriye icyaha uyu muntu koko yishwe cyangwa bamwishe icyo ngicyo wende byo nibizabaga none se babwiye ariko uyu muntu ikirombe nuko hari ababibonye ariko ibi byose niba kubabonye ibintu nabwo mwiperereza bivuga ko kubabibonye ntabwo wasanga hari uwamwishe oye ibyo kubakoraho byo bigomba kubakora wasanga hari abari bari bari kumwe wasanga hari ukundi isene yahabereye ibyo nibyo kwiharira kujya gufata umuntu gutyo ahubwo wenda niyo bavuga bati bakahishira nkuko babihishiriye bati bamujyanye negekaye abagwiraho bagiye kwa muganga ate twamenya amakuru ko cyamugwiri yasohoka tumujyana kirimo akuka atupfiraho kwa muganga nako munzi yo gupfira kwa muganga nabonye bitemerwa remera muganga wahagwa rega umuntu wemera rega umuntu ngo gupfira mu nzira nako ya ako birashoboka biterwa intention reka babaye ibisobanuro bishobora kubura ariko igikorwa cyo gishobora kuba ariho hose wahagwa he nundi se kwa mugeza umuganga akavuga ati apfiriye mu nzira none se ko cyangwa bamwiceye uramuze nshobora kuba ndi hano sibyo ni mfite indwara mutazi wenda nshobora kubiri kunkenya sibyo cyangwa ikaza byihuse cyangwa bigata bifata byihuse ma stroke n'ibiki byose mukabona ngeze noneho mukanyirukankana munjyanye nde wakwirukankana se ni mbanza amaze iminsi mbura nange nakwirukankana reka nahita mpamagara ahubwo nategereza sinananyeganyika ubutabazi bw'ibanze ubwo zima nguko kwanga gutabara uri mu kaga nacyo ni uwo bakanze mu gituza aburetse nyine wakumushyiramo imigozi ukamutwara
imigozi subwo mugozi umufashe hano ndagira nti bavuga ati waje umunize ubwo rero reka nkwereke none se ninde wavuga ko ninde wavuga ko tatabaye utaka nigeza eh rero wavuga nti ndampamagara mbiranze izimanza nazo icyitegerezo zisigaye ziduhaza zigeze zishaka kutubwira ngo mujye muva ku bantu ikibazo nyine uratabara umuntu ribigateramo ushinje cyabo gateramo ngura mwishye umfasha ahubwo nabazwa nabazwa kuba kuba twari turi kumwe ukamurebera eh hoya nkamurebera hoya nkavuga uko byagenze warebera umuntu arimo koko hoya nkavuga uko byagenze ariko bakora autopsy na raporo za forensic zikagaragaza ko ntigeze mukora nubunda hanutse akikubita azi ko wasanga gahanga kamenetse gahombanye uko kubisa ikintu uramusunitse ahubwo Imana izamfashe oya ibyo bintu ntukabivuge ntuzishimire ko ari umuntu upfa muri kumwe icyo kibanzu kiziryamira urw'ikirago ruza cyangwa impanuka ize cyangwa ujye nta muntu byishimira ariko nyine ni ibyago bikomeye bisigaye ari ibyago nako biterwa mwiperereza nizere kuri mutara ariko n'ubugome bwaragwiriye Nizere kuri mutaraga ahubwo ibyo bivugisha ahubwo no mfite ntabwo kuri kamera no mfite arabona no mfite ivunge ahubwo n'ibyo bifite ngo nicara ku ntebe igize gitifu murengera abanyarusange ubu ni muri muhanga yabwiye Aimable Ndayisaba akora muri ruhanga arapfa yavuze ko muramanya kugendera abaturage bahukuye mu kirombe ujyana mu kigondera buzima cya gishweru ati kubera ko impanuka yabaye tutayizi twamenye ko bahise batwara umurambo umuyobozi wungirije ushinzwe iby'iterambere ry'ubukungu mu karere ka Muhanga Bizimana Eric avuga ko nta makuru y'urupfu rw'uyu musore bamenye usagitifu eh kuba ko biri umuntu by'ubukungu se ubure ubu mu murenge wa Nyarusange nta kirombe na kimwe gikora kuko ibyari bihari RMB yafashe icyemezo cyo kubifunga aho ngaho rero RMB dukurikiye ukabyara baradukurikiye ibintu byo kudukurikirana byihore zo dukurikiye nubundi kandi kumva gute muri iki gito uhinga rero Ivone navuze ngo kudatabara umuntu uri mu kaga nabyo bihanirwa n'amategeko Romeo gusa wareba igihano aho gukekwa kumwica no kudatabara cyoroshye muri iki ari ugukekwa kwica uri kumva samwe amabuye kuko bashira mu butaka ashiramo byashoboka uyu ashiramo wivuga ngo byashoboka ashiramo none se kwa kibi muri birumbe nuko aho bacukuraga aba yarashize noneho icyo tutarabasha kumva nk'abanyarwanda umuntu afashe amafaranga mu bya gaciro azu uburyo nurira ubwo bivuna kugira ngo rero azumve ko cyakirombe mwagifunze burundu cyarangiye bibagake shobora no kugwa igihumure cyane rwose bibagake cyane ntose ntuzi yavugaga gute abantu bari inkoko muri Kayonza ari batoya ngo bagira bamwe baraha ngo twasigaye no mu birombe bya kera dutoya tungana gutya bakagenda batwegeranya ubwo abakuru nabo ngo urumva niba umuntu yatangiye arahari inkoko iyo yakuze sinzi niba bisake niba badendose nibuka neza ngo kigendo kadendose simbizi ngiyo yakuze cyangwa kwikuze ahubwo RMB ahantu hose acukurwa amabuye y'agaciro mu Rwanda irahazi I can bet ntabwo ihazi RMB ntabwo ihazi harimo aho utaramenya erega oya ngira ngahubwo imenya ngira ngo imenya n'ubuye bwoko bw'amabuye y'agaciro bucukurwa ahantu nabyo ntabwo irabasha kubigeraho byose kuko hari ahantu hakekwa amabuye y'agaciro si byo kuva na kera abantu babivuga ariko ikaba itarahagera abaturage bo bakabyimenyera amabuye y'agaciro nta kura nta mareserive nyine ngo tuzabe nka kwa kundi ba umuntu yavugaga ati nagiye kubona mbona abantu barimo barishora mu isambu yanjye ngo baje gucukuramo none se arahantu RMB yari hazi barashwanyaguza ibyo bateragura biriya bintu ntago ari byo nawe oya nibyo abantu barishoye baza gucukura cyane inzu yose ku manegeka wavuye ko arimo se ninde hari abamubanjirijemo babaretse kuwacukura barasubika siko batubwiye ahubwo abandi basabajya kuvuga ntabwo ari iyo ngiyo hayo twaboneye amashusho umubyeyi agaragaza ati isambu yanjye abantu bayiraramo bayite hejuru nta mwaka ukibamo n'inzu ye bayisiga ku manegeka abo ngabo nabe muhanga niba atari mu ruhanga ahubwo niba ari mu burasirazuba hari gutyo mu burasirazuba muri Gatsibo yego
Eh njye nari nagize mu kuba abandi bibi. Samwe barateye. Ntabwo ugomba kubanza ugatuza tukagwa bako. Oya, ubwo mba mfite amakuru menshi. Oya. None se ibintu by'umusanze byo urabizi by'abantu bihaye bigabije. Eh, bacukuragamo iki? Acukuragamo iki se gitaramo byagaciye? Yahe se nyine. Akarere kakavuga yahe. Samwe byagacera rubwoko bwinshi. Hari za gasegera icyo nzi cyo ngo nabo bakora zahabu. Ni zahabu. Zahabu se yanu zibahe. Musanze mu murenge wa Buhozi zahabu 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 bihisambu baritaganyura kwa kundi bavuga nka musaza wa mugabo we uvuze zahabu n'ukuri ku Imana ibyo bintu byaravuzwe haba umuganda barataba batabaho hano nizagasegereta ahantu hari zahabu se barahataba Romeo rero zahabu ubuse hari wari bwamenye ibuye ryabagarire pfirikinaza urarize beri umuse ura jurira iki ku cyemezo cy'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge kigufunga iminsi 33 yagateganye we ubwe ati ndasaba ko ntarekurwa ku mpamvu ngiye guha umwanya w'unyunganira mu mategeko akazi sobanura ntamagambo zikuburana rero umugabo zikuburana niko nafata ureka nkwere ku mavuta nafata ikwikaramo niko byagombye ko byarageze yego urumva uwo nguwo nayo magambo yavuze gusa ahubwo atireka Genda bisaba de kabaganga bagande nabagenzi babo kuri terime zabo baziranye ko nge ntaza Evode yavuze ati kwigaragura narigaraguye honorable Evode abanyamategeko nibavugane mu ndimi zabo honorable Evode yaravuze ati kujya imbere y'umucamanza udafite ukunganira mu mategeko udafite umunyamategeko ni kwiyahura n'ukwiyahura muri make imbere nyine bihwanye n'ukwiyahura kuko imbere tushyiraho ikiziriko kuko reka aho bitaniye Igitabo cy'amategeko cyanditse mu Kinyarwanda kandi era ntamiyaga nta ubugufite igitabo cy'amategeko cyanditse mu Kinyarwanda ariko bisaba kucyenterpreter hari umuntu uri bucyenterpreter kandi akintu akabivuga mu Kinyarwanda ntabwo azajya avuga ngo iri tegeko niri ngo igare ngo ibi nibi ngahangaho umushinga amategeko ngo yashatse kuvuga ku cyatabishyizemo ngo ntabwo ibyo byose byajya mu mirimo ureka abafarumasiye baga akabari uhabuganga igipapuro umufarumasi igipapuro muganga yakwandi yakabasha kugisoma kandi utabisoma niyo mpamvu nuri ya musore ba gatari Jedeo yego wumvise Rwanda Forensic iganira nabo uko ibyo yakoraga barahuje neza uko yabiganire mu kiko ngo namuhaye umwuka ngira ngo bigende gukikizamine plito sekuru yitwa gutya akabivuga mu ndimi zabo uko ikorwa uko yarambitse ino kiko yagize gute neza na forensic zivuga gutyo niko bikorwa nyine ni abahanga baraganira njewe niyumviye ari impamvu wa mugana w'abanyamategeko muri kiko rwo bagomba kuganira buriya n'uwiregura wa mugana yakagombye kuvuga tuke ndabyemera simbyemera reka babisobanure reka babisobanure njewe niyumviyeho umushinje cyahabwira uri kunganira umuntu aramubwira ati mbabajwe no kuba uwunganira avuze ibi nawe warangiza ukabikigikira tubundi ibyo bintu ntibyagakwiye kuko nawe wize amategeko muri make numvaga ndavuga ati mbona nawe mwakagombye kuba mujyanyemo ni abanyamategeko batatu ubundi njya mbona dufite n'ikibazo wenda sinzi niba biri mu buryo bwa defense bwabo ariko akenshi nsanga nta nicyo byanafashije cyane mu mwanzuro mbona wavuye muri ibyo bintu abanyamategeko ntibari ikosa niba wenda ari ukuvuga reka duhandaze byo kusaza imigeri ubusanga ari bo bari kuburana mu rukiko uvuga uti kuburana mu buhe buryo n'ubundi ubusanga senario yose y'uwayunganira ni ugiye kuyenterpreter ni ugiye kuvuga ngo uwo nunganira yagize cyangwa none akajya kuganira ibintu urukiko rukamusaba ngo hanyuma ngo ubwongo ngo tubyandike gute nko kumubwira ngo urabiherekeze izingi ngo z'amategeko akazibagirwa ahubwo ugasanga ngo nkuze kubireba ngo kungingo ya nkuko nabyanditsemo urebye buri ibyo bihaye umwanya muto wo kubishyikiriza amategeko urebye buri ikintu nabonye umuntu ukeyeko ashaka yajya yicara ntibana muhagurutse kuko akenshi numvise hari ibintu byinshi avuga agomba guhagarara hari ibintu
hari ibintu byinshi avuga ukumva ahubwo ni ibintu byagombye kumushyirishamo nyine niyo mpamvu umunyamategeko abahari ubundi wagomba kumwiraga rido ushaka kuvuga ikintu agahita nibutsa kamukomaho gakeya gutya ngira ngo barabibonaga mu rubanza rwa Preskide Preskide n'urubanza rwa Edward Bampori wao babaga bakomakomera hafi cyari cyane kuri Preskide akomakomera hafi hano cyangwa mu rubanza abantu bagerageje kwikira nza rwa Tom byabagamba colonel ego we na barusaga abaga bavuga ati nibiganirwa hano hano ni wa bufite kuri byo nibivugwa baka mu rukiko rukamwibutsa hano hano mu rukiko rwa gisirika Nafatiye wabagiye bandaza kuri sima abera komakomite. Fata ikaramu. Ibyari bitavugirwa hano. Narambwira ati ibyo nta kibazo. Izo ngingo ntacyo. Uzabiregera inyuma warafuye. Wenda ushaka kubitaka ariko warangije kwisobanura ibindi bakoza byo. Wabitaka nyuma. Uzikaza nka zimwe mu mbogamizi zatuma idategura urubanza neza ariko atari cyo kintu kibanzohereye. Wanjirije uvuga. Wavuze ati rero tibagonze imikindo bagonga amapoto ati ibyo sibyo biri kuganirwa. Nabyo muzabiregere. Ati naje muri ra modoka ya RCS banyibancunda guri yabwiye ati ntacyo ibyo ngibyo ngundi ngo bamuhana gasokoza sokoza ibyo ntakibazo uzabire yagikoreye yibira modoka umunyamategeko ubwo ngubwo arimo araganira nabagenzi ngo yagikoze yaba yaragikoze 2019 uburyozwe bw'imyaka imaze gushira ngo kiryozwe imyaka 3 ubwo ni 2022 cyaba cyararangije kuba wagikurikirana kuko ibya bijya sibyo ibya bidasaza ibindi birasaza ibya birasaza yego yewe ati rero umukire wanje 2019 niho havugwa ko hakozwe iki kintu cyo kwibimodoka ko y'imodoka kayibariza kuri simu kadi ngo imubaruyeho ibintu nk'ibyo byose imodoka yarayibariza ngo arayijeje guhinduza ibyangombwa amapuraka ibiki byose ibyo ni ibiburano Ati ibyo bintu byabaye 2019 kandi kuva icyo giye kugeza ngo turi kuburana ntabwo yarigeze yongera kubiburanaho nk'ikirego ngajyanwe mu rukiko ngo habe n'ikintu cyo kumurega cyabaye n'ikindi gitandukanye imyaka irashirirenge iyo amategeko ateganya we icyo kibazo arakizi se inde mwarimu niyo mpamvu nyine yavuze ati nyakubahwa perezida w'urukiko sinshaka kugira icyo akira muvugane n'umuntu mumenyeranye yabanje kuvuga n'umukiriya mbere hari ibindi byigeze bikuvugwa kuri iki kintu guhera 2019 kugeza 2020 urumva ko hari ibyabaye ati nta kintu namba ntawandeze ntawanyetse ntawagize gute ibyo rero y'imyaka yarenze ukurikirana umuntu ikintu bagasanga cyagiye marije kuri hirya marije cyararangiye nyine ubundi aho ngaho urumva ko ari amategeko agomba gutsinda ndi nyina mu byabaye ariko umucamanza nyine ukurikiza inzira bamuhaye ngo narebemo niba nta zindi bajye bagira nka y'amasezerano mu RCS nyirwa mu gikari gutya ubwo bagomba kuranga mu mategeko avuga ati uburyozwe bw'icyakimeze gutya ni imyaka 3 ibaze yo mwarimo umuntu kirego cyatanzwe 2024 niba byaragenze gutyo bikagenda mwarimo yari yiburane yari kujya kwigaragura mu kwisobanura ngo byarabaye ariko gusaza kwicya icyo ngicyo rero nicyo mwarimu cyerekana ko yize aza abantu ubwabo ko bagomba kubiga kubyiganiriraho azabahanga muri buri kimwe bavugana kwa niyo mpamvu ari mwarimu urumva icyo kintu cy'ubusaze bw'icyaha hari abantu baba batakize kabone nubwo byaba byarabaye ubya benshi ntacyo tuzi ibyo rero ni abanyamategeko ko kwiganira ngo byagenda cyegutya ntuje ubona se bano batoya cyangwa ugasanga ni mama ukuze arimo araganira inkuru kuri YouTube ya se wabo nyirarume n'undi wari gukoresha n'undi munyirabuja wari umufite yaramuhoye birimo no kumwanduza indwara zidakira birimo no kumutera inda birimo no kugera gute akabiganira wumva bigize icyaha ariko nta buryozwe bugihari ko byarangije igihe dufite ibibazo sibyo kibyo ibyo byaharya muri rya tegeko bavuga ubu niba irishyashya barabigize ikidasaza ubundi imbere cyasaziraga imyaka 10 meruka itegeko gisaza imyaka 10 umuntu yaba yaragufashe ku ngufu imyaka 10 yashira imyaka 10 yashiraga aguhutuna kubeshya mbese agategereza akavuga ati umwana agere muri primaire agire gutya akakoshyoshya kumbehemo icyaha gikomeye yabona imyaka 10 yarageze noneho akajya gutera utwatsi wajya kurega ati akata mama waratinze ati wari ukiri iki cyaha waratinze urumva no kwa mwarimu cyarashaje umunyamategeko ati ntiyakabaye anakurikiranwa kuko iki kintu cyarashaje arongera ati bityo uwo nunganira
aravuga ati uwo nunganira simukadi bavuga ko yabaruje hiyo modoka ngo nti yarakikoresha urumva ngo yari yarayibuze ubwo rero ngo hashobora kuba harabaye uwafashe fotokopiranga muntu kwese twese uko turi byashoboka ko umuntu yafata yabona hano yakura fotokopiranga muntu yawe yabayitumye umuntu cyangwa yayikwibye akayifotoza kongera akayisubiza yikuye akaba yagenda akayikoreraho amabi rero murinde umukiriya wanjye ataba yarakoresherejwe amakosa kuri yo simukadi dore ko yanayibuze gatakiyikoresha aho ngiye hose dore mba mbifite none se bafoto yakakubwira ngo cyapfuye na ahita kiba Bura nta foto. Hayo gere scanner se. Eh? Hayo fit scanner. Indanga muntu se? Eh? Iyi ni mba nkubwire. Indanga muntu ibari yawe. Sibyo? Nijya kuyifotoza. Abwiye ati birapfuza, ambwiye ati kimpe. Cyo kipfuye. Yego. Guko kugisigarana. Arabantu ngo babikusanya bakajya kujyakira hinguzanyo. Bakajya kujyakira n'ibindi. Urabona? Ukajya kubona ukabona nk'umuntu ashyizemo nimero yawe indi ndangamuntu bamwe niyumvishe ko muri make make bagiye nibyo urumva urabona abantu aba bantu bacuruza ibyo bita ibidufu ibyo ngibyo byo byihorebera n'ugupfunyika ntacyo n'ugupfunyika se ntago uje ubone ibyo bapfunyitsamo cyangwa bapfunyikamo amafoto inyuma hariho fotokopi ndangamuntu y'umuntu tayari aho ngaho rero urumva iki ukajya kwigurira agafu ugasanga bapfunyaho ubunyobwa kanuza mu mperezo Mumera ziri amazina ya. Ugasanga apfunyitse iranga muntu w'umuntu n'uje bibo. Eh, aho rero. Ibintu by'indaga muntu zanyu baba. Buje mubirinde. Uyu mwarimu rero ngo muri uno mwaka wa 2024 harimo iminsi yaciyeho ubu nubwa kabi byari bizutse bameze nko bamutaye muri yombi arubwo byigeze kuzuka muri uno mwaka. Baramufata. Babimukekaho. Ribira bikurikirana. Babura trace. Babura uburari. Baramureka arongera asubira mu kazi. None ubu ngo nibwo wongeye baramusa baramufata. Nibwo bamusangaga ku kigo cy'amashuri. Iyo modoka ngo yari yandubundi. Yari ya Espanya. Y'ikigo? Eh. None yarahigishaga sarayigira. None. Ariko urumva bitewe n'uyu munyamategeko numva. Eh. Uyu muntu bazamurekura. Uyu bazamurekura ku murekura bazamurekura. Amambu zo kuba kabone n'ubwo ibintu byararengeje. Kabone ni yaba. Amambu zo gukurisha ibintu byarangije. Rwose. Nta buryozwe bw'icyaha buba iyo cyarangije. Iyo modoka cyo yaragurishije yaranariwe. Niyo yaba igihari Espanya yahajya mu bindi ahubwo mwari bashobora no kuzabaka n'intuzi uburyo bw'icyararenze mwari bashobora no kuzabaka n'indishyi z'akababaro uburyo bw'icyaha ubwo bwararenze niyo yaba yarabikoze yagenda yifata akazi yivimviriyemo mu kigo ati dore akagiye ati dore ni yanyari kuna hariho uburyo bwo kuba umwarimu cyangwa niba yarafite ibindi anashinzwe nayobora hariho uburyo bwo kugaragaza inkomoko y'imitungo afite Niba buhari bagasanga imodoka bagakurikira bakabona ntibari kubona ahantu yavuye bashobora kubwa ari bo bamugeza mu nyiko ati y'inyuzwa umuntu usabwa usabwa nabyo bakayita ruzwa babizi neza ariko umuntu usabwa kwerekana umutungo we na directeur cy'ikigo cy'amashuri yagiyemo mu bigo bya leta bagiye ko bagomba kujya kudekarara imitungo abo ni abakozi ba leta ubu bagiyemo muri yewe muri privé rero kereka habayeho impamvu ituma urukiko rubitegeka nta muntu nemerewe kwerekana kwe keretse audite yategetswe ezundi nkorero audite mu byanjye tubundi none wabikuye se wabisa warabivuga mama yitwemeranze yo kurwagasaba se kumbonera ko mpamagariza isanga yashaka kohereza ubugeze iki mvuga neza mwita uburubanze ubu ngubu rurenda gutangira rurenda gutangira se turisanga turisaba moya warugiye kujya kwa sarongo nzi wagiye kwita bukagira reka mbe nakira Scovia mu gihe uri mu Rwanda niyo telefone igendere n'ubundi bugiye kwitaba bugiye kwitaba bure byano ba wibereye mu rubanza yego gwaramutse neza Scovia gwaramutse yego aramutse mute tumeze neza nyine halo Turi kukuburira irengero bigenze bite? Nimo ndakubaza. Yego. Ngo mwaramutse neza nyine iki? Ko ni kwa ku. Hari ibyo tuba turi kwibaza habya ducanze. Yego. Nome uko tagiye kureba umupfumu. Ba aragiye. Arasha simbuka rebe ko umupfumu eh saa 3 ziragira wageze harani hafi. Yego. Nyaruka. Aragiye mbese? Eh reka tumuhumanye ngo arasimbuka nta kibazo. Abaretse kugenda
hafi. Uracye hari ku gatuti. Ngarutse ku gatuti. Umufumu ngo kurikiranwe iki? Umufumu se bya kurikiranwe nari miyeza ndonye no kwihesha ikintu cyundi. Hakoreshejwe uburiganya n'inyandiko mpimbano no kwiyitirira n'imitungo atagaragaza inkomoko yayo no kwiyitirira akazi no kwiyitirira umwuga w'ubupfu umwuga w'ubupfu umwuga w'ubupfu umwuga rero ibintu ugomba kumenya mu bikiko ugomba kumva uranyumva ndi kukumva ngo uteze yombi ndeka mbaye nkubwire nanjye nanjye utanjijisha nkabyibagirwa yego Niba indangamuntu nariyongereho iryo zina rikajyaho. Ubwo byabaye iki? Sinjye ufite ubushobozi bwo kwiyongeraho iryo zina. Oya, ushobora kuba wagicurishije. Ukugicurisha kuganije iki? Icyasuzuma. Nukureba iryo zina wongeyeho. Niba haraho ryakoreshejwe byagize ingaruka cyangwa byagira ingaruka. Ariko niyo ritaba ryarakoreshejwe rishobora kuyobyura ari ku ngingo zimwe na zimwe. Oya. Yego. Iyo utarimo kuzerekana ntabwo bigize icyaha. None se reka kumfata n'ikintu cyanditseho ibintu cyakaba ari nk'icyangombwa cyane. Ushobora kuba nagicurishije biraho ngira ngo nze gukangaba. Ariko batarafata. Mu rukiko kwa Dubai. Ya masezerano baregaga wa mugabo ngo yandike mpimbano. Ya Theopiste. Barabazaga ngo yakoreshejwe. Nticyamuhamye. Umushinjacyaha akashaka. Akabura bakavuga ngo ni injiniya. Akavuga ati yewe ntabwo bamurega ko atari injiniyera aho bamuregaga amasezerano yagiranye n'uri akavuga ati yego yagiranye amasezerano na kampani yanjye ariko yagenzuraga apartment ya Kacyiru ntabwo yigeze agenzura izi nzu tuburana. Yes. None yahamwe n'iki? Yahamwe nuko yakoresheje ya nyandiko. Reka twumve tuvuge icyamuhamye yahamwe n'iki mu mvugo yayo. Yahamwe n'inyandiko mpimbano. Yego ubundi naho ngaho byakagombye kurangira kubera ko iriya nyandiko yarikoresheje bivugwa ko ariyo yashingiweho asuzuma ko umudugudu urukumbuzi niba ari urukumbuzi wubatse neza. Yes. Yarakoresheje ariko izina n'inyandiko ariko inyandiko mpimbano hariya ni uko yakoreshejwe mu kwemeza kuri amudugudu ari nta kibazo nenzanye na raporo y'urugendo ariko iriya nyandiko niyo mpamvu yiswe impimbano kandi atarageze mu mudugudu ariko yaba atarageze mu mudugudu hari inyandiko kandi umuntu atarigeze agira ikiriya nyandiko ikora ntacyo byari kuba bitwaye kuko icyo kintu cyaburanwe amasaha atatu ariko basanga ariyo yashingiweho na Rwanda House imbemeza ko ari injiniya ugenzura kandi atajyayo niyo mpamvu byabaye agakora raporo y'ibintu atagezeho inyandiko mpimbano otomatike irinjira rero nuza sarongo umupfumu wacu urumva akaroga akarogora akavura gakize indwara byose ibyo bita kurogora se kuro biterwa da urogora hiyo ntiyaroga ugenzira umuntu ushaka muri abato ashaka gukora virusi akora na antivirusi ariko cyangwa nuko ari umupfumu bikumvikana nabi gusa bitewe n'uko ngo yaciye kirazira ariko sha ikintu cya mbere agomba kumenya ndiko mpimbano yakoreshejwe kwiyitirira umwuga bya bindi by'ubupfumu niba ari byo bamurega cyangwa kuvura akora nta byangombwa avura nk'umupfumu cyangwa biri abakora atari muri rya shyirahamwe ry'abavuzi gakondo bakoraga cyangwa ahabwa uburenganzira kuko arabisi irabazi ntabwo yabagamo yigeze amenyesha nta muntu uza waba bamubonye hariya atangira ibintu byarabikora ibyo ni kimwe basanze urushya rwarashaje hanyuma ubwo ariya ngo harimo no kwambura abantu nyine byari biza mu gutekera kwihesha ikintu cy'undi gutyo uriganya kukubwira nyine ngo ndakuvura bikarangira udakiza ariko kiriya cyako cyaregwa abaganga bose ra buretse kiriya cyaha rero cyaba ari ikinkomoko mu gukora ubuvuzi basanze adafite icyangombwa kimwemerera kuvura bya gakondo icyo cyaha cyo kubeshya abantu ko ari bubavure cyamuhama mu buryo bumwe cyangwa ubundi bitewe n'uko bari bubisobanure ariko niba afite icyo cyangombwa kuvura umuntu ntakire ubwabyo ntibigize icyaha oya kuvura umuntu ntakire ubwabyo ntibigize icyaha icyo kintu cyumvikane na pasiteri gusengera umuntu ntakire ntabwo ubwabyo bigize icyaha icyabaga kigize icyaha n'uzi icyo ari cyo nuko umwaka ikiguzi ku kazi twari tuzi ko gakorwa nta kiguzi yes ku kazi neza uzi ko atari wowe uri bukore icyo kintu
kuvura umuntu nakire. Aya badogiteri bose urabari imageragere ninge wabusigaye. Koko niba kubwira gusengera ukabamwatse amafaranga yo ni yeza ndonye. Umurakora ibintu. Yeza ndonye kuko mu kazi uhabwa mu kazi umushingano ufite ntabwo uri umucuruzi cyangwa se ukora iyo mirimo yo kuva ngo hari icyo ucuruza nta serivisi ucuruza. Ariko hawe ibyangombwa bikwemera gucuruza serivisi nk'amavuriro ntacyo bitwaye. Niba na muganga gakondo yarahawe ibyangombwa byo kuvura akavura umuntu nakire ntabwo ari icyaha. Wenda adafite ibyangombwa niho ikibazo gitangira kuvuka. Ahubwo ngo ngafite n'imitungo ngo ariko bararakabona ntibazahihe ituruka. Namaze kuzuza etaje igeretse gatatu. Uretse niba asanga afite icyangombwa cyo kuvura umuvuzi gakondo azababwira ko yavaga mu barwayi none se ntabyemerewe. Keretse niba abavuzi gakondo batishyuza nk'ibitaro ubu azababwa nyir'inkwari impamvu yubatse amataje i Kigali. None ababyeyi babyaye ntibacyura abana babo bangana iki? Ntabona ibintu. Ariko uriya ubundi ikintu cy'ingenzi usuzuma ni umupfumu ku ruhe rwego niba ari umupfumu niba ari umuvuzi yawe agira ibyangombwa niba afite ibyangombwa ibisigaye arabarutse abana naho nagenda ajya guhiga ibyangombwa birimo birerekeza muri ntabifite. Ubundi niba asanga adafite icyangombwa ubundi aho niho umupfumu ziri bezanze kwera. Ariko se baramutse urugaga rwabo narwo rurimo agatogo rukaba rutari gukora nabwo ntako ntikabura abavuzi gakondo babarekeye aho gukora kugira ngo urugaga ruzahonze rwiyubake. Uyu rugaga rwo harimo intambara harimo igice cyatowe habamo ngo ikitatowe birazunguruka RBC bihagaritse ko mu Rwanda no ku isi haba umunsi mpuzamahanga w'abavuzi gakondo ibya hano byarazambye byaranze muganga yanze yananiwe kubyumva Dr. Sabe ararengana Sabe byazambye kera ku bwa gashumba. Yego gashumba yasize nyine ubwo atazi yonye niyagize ite yatangiye ku bwa gashumba Diana birakomeza bijya kwangamije ubu nyine bihetswe na Sabe. Gusa ni byiza ko bariye abantu isi n'abaturage b'ibihugu bimwe na bimwe barabemera kubafata nk'abantu badafite agaciro mu ufite ubushobozi ufite ngo ibaruzeho ikintu kimwe mu byo ushoboye naho bakavuga bati ramba nkuroga ndavura inzoka zonyine n'amarozi njya nyavura si ikibazo nyamara ni ikibazo. None se kwa muganga uvura imyaka nkande oya umwako ntaguvurwa umwako ni metafizika ari n'igihe sarongo bavura inyatsi. Erega ashobora no kukugira inama cyangwa ukagukuramo imyumvire runaka wari ufite iyo nyatsi ukatandukana nayo ukagira ngo yayivu wenda kwizera kurarema ashobora no kukubwira tujye uzindu kugere ku kazi saa moya uze gutasa meza nimugoroba ukora rwose ukizeho umwete uzinduka karutange wa muntu ukeka ko ari ugutera imyaka tutange uriya muntu ugutera umwaka ajya asanga uri mu kazi watangiye none ukajya uzinduka uzimura ahunguye umwaka kumbi yakohereje gukora cyane cyane wabona wunguka inyatsika biratsinzwe cyangwa mu buryo buri mento cyangwa ukakubwira ati buri cyumweru unzanira amafaranga igihumbi ukajya uhora ukora ugamije ko igihumbi uzakibona kumbe nawe ukungukiramo zanyatsi nyine bakaba barazikuvuye mu buryo buri mentali tayari akakubwira ati rero ati inzuzi niba ari inzuzi naziteye nsanga bisaba ko nibura mu kwezi ugomba kujya ufite ibihumbi ijana wabitse kuri konti yawe niyashira umwaka ubikora utyo uzaza umbwire inyatsi akaba arayishara irangije naho abandi bakwaka umwaka wajya gushira ukaba ufite miliyoni ibihumbi magana abiri akakubwira ati wenda nicyo gituma agutera inyatsi abana bawe ntibige noneho ayo mafaranga wabitse iyo uzajya wishyuramo minerivare bizajya bituma abana bawe batsinda uriya muruzi ubundi niho namufungiye ukumva yamuziritse koko ukabuzigama amafaranga yo kwishyurira abana bakiga ishuri ukajya uvuga uti sarongo umurozi wanjye yaramuziritse amuzirikira muri banki cyane ariko yakuvuye mu buryo buri mentari ariko ashobora no kukuvura mu buryo buri fiziko wenda burahari bavuramo ariko ibindi byo babyiteho mu buryo
babanze basuzume birasa ubuso umucamanza ibintu byo kuragura no gusenga ko mbona muri iminsi birimo bibacangara ntekereza ko no mu rubanza ntekereza ko atari bujye mu bintu byo kupfumura n'ibiki byose arareba n'ugukora umwuga wewe kuko nabijyamo umucamanza akavuga ati umva saro humura we nyibwira uko byatanga cyangwa umucamanza akaza afite inkeke inkeke tusini yuko nje ntabwo mbona ukuntu umupfu ari imbere yanjye ati igikintu ntabwo wewe ugicyari umushobore se nuko ari bujye yambaye nk'amabako cyangwa yambaye amababa yiteye agahuka ingwe afite n'impinga n'impinga mu nda nka data n'igikoni kiri umutwe w'injangwe nasohoka niruka mu rukiko ese ko bajya batubwira ngo ba bantuza bazunguze inkweto ko hakuryiriya bo muri bya byenda by'umutuku n'umukara ngo baba bafite ngo ibintu runaka ngo polisi ngo ijya kubashyira muri bisi bikanga bisagara ngo habaye agatembo nyine nyabugogo hari ruguru y'isoko hari cya kintu kivomera abantu amazi cya byuma biri ha amazi none siyo modoka ntayo wabonye ko yanze kugenda rero sarongo rero urumva ko umuti we ntukora umuti ukora ubundi akageza umucamanza yamukubita amaso ati urera dededede urera urubura akabwira umujinja cyo ko muzanye marayika hano habaye iki ariko nyine ikikubwira ko ntekereza ko niba buriya ubutabera bushifite ibintu bibiri n'ubutabera buhana kandi bwunga ari nacyo navugaga ku mbabazi z'aba bahanzi na mugenzi wabo w'umunyamakuru niba yazitanze ziri umucamanza mu bujurire azishingire uko n'ubutabera buhana ariko bwunga niba bagiranye ibibazo harimo umva yababarira undi ni byiza ko ubareka bagasubira muri sosiyete yo kubana amahoro ariko nuriya nibasanga kuragura kwe byari bishingiye ku myumvire ahabwe igihano gisutuma asubira muri sosiyete kandi agahagarika gukora bya bikorwa ariko iyo ufunze umuntu igihe cyose ntabwo tuba tuzi niba yahagaritse bya bikorwa cyangwa ari we wabihagaritse kuko wamushyizeho tutazi niba ashobora gukora guhinduka k'umuntu ni uko umuntu aguma muri zone yakoreragamo ntagume gukora bya bindi yabujijwe ariko iyo wakingiranye umuntu kwemeza ko yabiretse byagorana ahubwo dushobora kuvuga ngo wamushyizeho atabona uburyo ni nka bya bindi bajyaga bavuga ngo umuntu bamufasha nk'urumogi bamujyanye hehe akavuga ngo narabiretse warabiretse kubera ko uraho utabibona nk'ubungubu abantu bari iwawa bavuye ku biyobyabwenge n'abandi ntabwo babivuyeho mu by'ukuri ugiyeho gacana umwotsi harimo urumogi wabona baje konda noneho bari abantu babikora bazajya bifata buri wikendi bacana igicaniro rurimo bareba bagakota uko bangana bamenye ubundi bazagera hanze bakongera bakarunga cyane hano bajya gucyura abandi botaga bagasigarayo nanunza rero n'uyu mugabo bareba uko bamugenza bamuha igihano gituma akurikiranwa kandi agahanirwa ibyo yakoze ariko kujya muri gereza ntabwo ari igisubizo bamurekure kuko ibyo yakoze rega nawe yaba uyu nguyu yaba wa mupasiteri bose ni bamwe ni uko umwe avuga ko akorera imana yo mu ijuru undi agakorera iyo mu isi ahubwo abantu baba bibaza ubusanga abantu bamwibaza ngo ku muntu aba yarabayeho kera urwo rusengero rugashingwa inyigisho zigatangwa umupfumu akavura guhera kera na kantagazi ubundi biba bije bite ashobora kuba yabikoraga bikaba ari ibintu bya feke ariko bitaragira icyaha cyangwa no kuba bitangiye kujya mu ma YouTube bigera ku bantu benshi kuko bavuga ati wa muntu agenda hejuru y'amazi biranakaze we ashobora kuba asanzwe avura abantu ariko nawe yambura amafaranga ye noneho wenda bigakura akageraho atangira no kwiba abantu icyo gihe haje ikindi icyaha ntabwo cyari uko avuga ko avura icyaha ahubwo ni uko yiba abantu ababwira ko avura ariko dufite ikibazo cy'uko dukurikirana ruswa cyangwa iyeza ndonke n'ibindi byose ari uko bitaciyemo ibyo twashakaga niho dutaka n'ubundi ruswa iyo
iyo cyo wasabaga kitaraba nibwo bagufata nabara abaturage batanga makuru zare batanga makuru kuri ruswa ya kabiri kuko ya mbere bitaratanze umusaruro Mandao nabashinze cyabacu bamwe bakazana ibirego by'ubujurire bifite ibimenyetso bya mbere byaranze kuko rubanda rwa Boroze bana byo bazi ngo twarabyibagiwe ya ubyo tuba tubireba mwarimu ngo batiranga muntu ye nuko bagurisha imodoka y'ikigosa umunyamategeko ati simukadi bavuga imodoka ibaruyeho nta kiyikoreye yaratakaye bishobora kuba ari abantu bagiye bafata barabyibaruzaho umukiriya wanjye ari kurengana yaratakiyikoreye cyane rwose muri bukaruri babwira ngo twikureho amasimukadi yego nitegure kuzaki sinababwiye ngo urareka kwikuraho simukadi unazayifata ikoresha icyaha niba iperereza nitangira ni wowe nyiri icyaha rwose kuvuga ngo ni warubizi bizagutera inyota ahubwo si izi kampani zitumanaho zo ko hari igihe cyajyaga kiba nimero yamara nk'igihe idakora bakayikura ku murongo ahubwo bakayihundi nk'ubu hari abantu bajya bampamagara banyiteranya n'undi muntu bivuga ngo ufite simukadi y'undi muntu gusi kandi mbaruyeho ariko nyine ubwo kera bayimuha kera yigeze ayitunga ariko abari amakosa ko ntabwo baba bakwiye kuyiguha yuzuye bakwiye gushyiraho undi mubare aho rero nabo babifitemo uruhare kubera byatumye ibibazo biba gusa nyine uwo mwarimu ntiwizere ko kuvuga ngo simukadi ntabwo akimubaruyeho ngo niyo mpamvu ikomeye none si imodoka yagurishijwe niyo mu kigo cye simukadi biye noneho irangamuntu nayibiye bashobora kuba yatwaye fotokopi hari ibintu rero ukabona bitahurira n'icyarimo arimo aranavuga ati kwanza ni icyaha uburyozwe bwacyo bwarengeje igihe naburane ku buryozwe bwarengeje igihe amategeko arwane ariko ubundi natajemo kurwana kw'amategeko kizibiti kiramufata hari ibintu wakwibaza byahuriranye rimwe tu none yari inzobere naraye rero muri iki kiganiro ikihe kuri arabiye mumbone mumbone wabonye mi hariyo dogiteri Solange akaba umuyobozi wungirije wa RAB yego uzi ko ngo muri iki gihembwe cy'ihinga iki turimo cya A umusaruro ngo wagabanyitse w'ibihingwa ubwo ni igiherukaho antira ntirera igiheruka ubwo kitari cya kindi bigori byeraga bakabyita ngura mwaye muhinzi oya atari kwa nyuma yaho hari ibindi byahinzwe ibyo rero byanyumura mwaye muhinzi ngo bafite umusaruro ngo bejeje nyine umusaruro ngo wagabanyutse wa 60% Awari kwa zibiriza na kwa zibiriza mirongu ini. Umusaro wa gaba anuza mirongu taratu kujana. Kwa kwa mure sheke. Musi urugo. Uvulio umana wawenye manotani. Usibye kumirongu ini. Usibye kumirukana. Habu wana musi ibiza. Liko njine kumirukana ni bie miwe. Na mge imuri la handi. Kandina nasibi rishuri barabjikana. Mujumba nibiki. Ari kuhundu umana. Wabari baba ndi batu gie. Bajya batubwira ngo abantu bakuru bose ntibagishwe inama niko bimeze ariko bona bari indisipurine barakura naho rero uwo mwana baramusunika bakamugezaho ukavuga ngo umuntu arangije kwiga ariko ari muri abo uzambwire ubwo se ngo ibirayi ibyo ngo nabyo ni munsi y'urugo ibyo bintu byose ubwo ni munsi y'urugo urera se nyabihuka ariyo yeza ngo ibirayi byinshi nayo baragenda bayitura nko mu burasirazuba uzi icyo bivuga se utekereza umuntu kwitwa dogiteri sibyo yarize guhinga amaso ye akaba ari mu kirere nk'ayanjye utazi gusoma no kwandika twese twicaye twibaza ngo kitagwara ntuzi ati gahigi arayihuka akajya avuga akajya ahamagara gahigi muri meteo none se mpinge nkanga ifumbire nangize igihembwe cy'ihinga ubuhinzi buraciriritse
uracitse rwose. Ariko igihe uko abantu bavaga rusizi baje kuyikanya makara. Igihe abantu bagiye kubwigira babubwigaraguyemo bakagisiraheli niba ari na Palestina na. Ubungira ngo bageze gase. Ariko bashobora kuba bahize ibintu bitagenda nani. Bashobora kuba bahize ibintu bitagendanye n'ibyo dufite na. Ntabwo mbizi niba uba Bruce atabanza akababwa ati dukeneye umuntu uzi kumenya ngo turuhira dute. Igihe cyose leta ishora amafaranga mu mihanda. Ishora amafaranga mu buhinzi n'ubworozi. Ngo tubone ngo duhinge tudahagarara. Ahubwo icyo dukora duca imiferege y'amazi. Kugira ngo imvura nigwa y'amazi tuyohereze kure aho tutayashaka kubera ko ataza akaba menshi mu myaka akatwicira. Tukayashakira inzira. Akaba aribyo bintu dukora. Nawe mu kwa karindwi ibishyimbo bikaba birese, mu kwa munani tukaba turimo turasarura ibigori, mu kwa cyenda dufite amashaza y'urunyogwe tutagira umunsi wo kudahinga. Kuberako ibi bihugu byacu nta kindi kintu dufite usibye guhinga. Ntacyo. Ibihugu byateye imbere byashoye amaboko yabo byose n'imbaraga mu nganda. Kubera ko Abanyaburayi bahanganye n'irinduka ryabo ubushyuhe bwinshi n'urubura. Iyo twumva ngo abantu bagiye mu bihugu runaka niyo wahera na ruguru yacu kuma ngo ikibazo cy'ibiryo ngo basa naho bagikemuye twihaburamo igiki. Ni imvura nke tugira. Imvura wibesera. Ubutaka bwo guhinga twe dufite ikirere gitoshye nk'iki. Turi ku rutonde rw'aboro nigomba kuzoherereza ibyo kurya muri Afurika. Hey. Nzi ko duhinga buri gihe. Ntabwo muhinga. Ntabwo muhinga mu musa na wa mwana ukina n'undi mujya mu murima mukaraha. Uramara kuraha mugataha mu rugo inkware nayo ikajyamo. Igatoragwa. Iryo jambo rirakomeye. Umuvuna ukazuga ugatwara. Kwitwarira. Bikaba birarangiye. Tugategereza indi season. Ukavuga ngo dufite minisitiri w'ubuhinzi, dufite RAB iraho irasuzuma imbuto zikwiye n'ibindi. Kino bintu ni kiriritse. Igihugu cyacu cyateye imbere mu bintu byose ariko kigeze ku buhinzi cyaranze. Minisiteri y'ubuhinzi, minisitiri aba politiki aba harimo iki? Kuvuga ngo ifumbire izazira iki gihe ikorerwe mu Rwanda, imbuto ngo minisiteri kabirangije imirimo. Ntabwo byakunda. Poroje zo kuhira, bazigize poroje zihenze zo kuzamura icyogajuru. Ariko ubwo ngubwo si uko dushaka kwigana uko ahandi bikorwa, kandi natwe twagagombye kuba dufite uburyo bwacu twabikoramo. Nibafate itiyo y'amazi imwe bayihe moteri bayizamure babe bazimanitse mu misozi, noneho abaturage ducomekeho amatiyo buri muturage nimugoroba ajye yuhira umurima we. Nta muturage wabyanga. Ni gute uburasirazuba bwicwa n'izuba butagira ingufu z'amashanyarazi zazamura amazi ari mu kiyaga? Nta n'amazi bagira kandi ariho bafite ibiyaga byinshi mu Rwanda. Ntabwo bikunda. Ngo bishwe n'inzara. Kandi ukumva ngo Israheli barahingani mu butayu, Egypti barahingani mu butayu. Rwose. Ujya kuzana ibintu biri ku rwego ruri hejuru baraza kutubwira impamvu bihenze bityo. Ngo Israheli wagiye kure. Ushyira itiyo y'amazi mu kiyaga muhasuzumye ko kitarimo umunyu wica imyaka. Warangiza ugashaka moteri imwe. Ishobora gushingira ku mirasire y'izuba. Mu gihe cy'izuba nibwo twajya twuhira neza iburasirazuba kubera ko hari izuba. Mu gihe cy'imvura ntacyo tuyikeneye, izuba ryabuze ngo tubure imirasire. Bakadukorera moteri ikoreshwa n'imirasire y'izuba twahurije ifite megawati nyinshi. Twarangiza tukuhira imyaka, ariko abantu baturiye Akagera kubona intwari irimo kuba ikibazo. Wari tukambwiye ngo namurebye soranje buriya ajya mu rugo akaruhuka. No gufatira n'umuntu avuye mu kazi. Umusaruro waragabanutse nyuko nyine akumva ati none ngira nti. Birarangiye dureze ko adahinga yabimenya. Wenyine nicyo mvuga buriya yiruhukira. Akareka kuba ahagaze ntacyo akora. Ese ko proje z'abikorera bano baza bagahinga impande z'ibishanga zigira amafaranga bakohereza hanze ibyo kurya nyine kubera ko baba babikurikiranye ku bwabo, baba babyikurikiraniye. Wa muzungu uhinga umuceri, uhinga
usangiriye ninde ikihe Buffettinde Buffett yeah. Hey. Hari ya inashu hari inashu mm-hmm. Uza abaturage bafite ubutakari bakoranye na Buffett ubabonye barakize ntabwo wirirwa ubabaza ngo mumerewe mute reka ta mubirebe urababa barakubwira bati tumeze neza utarababaza ikintu cyari cyo cyose ikibazo kibazo uragera ugasanga inzu zisize amarangi cyane atari uko yabahaye amafaranga y'ubuntu nta amafaranga y'ubuntu yabahaye uragera mu mazu ugasanga abaturage bashyizemo isima bafite intebe na televiziyo barareba amakuru abana bagiye kwiga birabara umunsi w'inama abagore bakenyeye ibitenge bagabo ntabwo bambaye bodaboda zacitse bateyemo agakweto bambaye agakoboyi n'agatishati ku buryo ureba umuturage ukavuga ngo uyu muntu ni umuhinzi mwiza kandi ntabwo yigeze aza ngo abahe amafaranga dekada yabahaye amazi yonyine abafasha abereka icyo amazi amaze abaturage barahinga none twe bigenda bite aya majyepfo mureba yatunga iki gihugu ibindi bicerekanye mu mahanga cyane ariko mu migezi dufite mu majyepfo ko batanamanitse badafite imisozi miremire mwacometse amati agaca mu mirima Njagira ni mugoro abaturage bagafunguraho nk'amarubini. Wenda bagacomekaho imipira bakari wafuhirira niba amazi atakwirwa hose. Biteye ubwoba. Biteye ubwoba urebye imirima y'abaturage urebye ibishyimbo. Mu kwezi kwa mbere hano. Inzara turayitize. Cyane byo nabonye biri mu rundi rwego. Kandi nabyo ubwo mugiye kuyita izina nyuma y'amezi atageze kuri atanu dufite izina ryitwa ngo muhinzura mwari kuko yahinze akeza akagura isoko nuko murabyumva ntabwo ikibazo dufite ari ubuhinzi ari abaturage batazi guhinga ntabwo ikibazo dufite ari amazi twabuze umuntu utubwira ko guhinga ari ukuhira guhinga ari umwuga ari ugushora imari ari ukugira gute nuko mu mahame bivuga ko umuntu wahinze agomba kubagara minagiri yari ikwiye kuba izi ko guhinga ari ukuhira ahatari ukuhira guhinga kwatakaye ariko ibitari ibyo mu minsi mikeya tugiye gutangira gushaka ibyo kurya byo mu mahanga turarya mu ma supamaketi natwe batuzaniye nk'abo muri santara turarya mu supamaketi se mufite amafaranga abigura supamaketi se ubwo urajyayo wakumvareka supamaketi turajyayo wese uragezwayo n'igisa ibishanga turabireba nk'ibintu biraho nyine bitubangamiye byo koherezamo amazi oya byo gushyira mu parike yavuye mu mihanda twubatse samu nge sine igishanga ni kimwe sibyo ariko ntabwo dukwiye kuba dufite ubuhinzi bushingiye ku bintu byimejeje ntabwo turi muri Edeni ubwo turi ubwo nyine dusubiye mu bihe bya antikiti tubigenza dute muri Edeni niho bategereza ko imbuto zimeza imvura n'ingwa ngo nibwo tuzahinga oya none se skove ko no mu bishanga ahantu byibuze amazi ashobora kumaramo nk'amezi icyenda mu mwaka naho abantu barimo bahakora amagadeni barimo bahakora parike barimo bahakora ibiyaga ubwo bizagenda biteho ibyo nacyo binatwaye niba hakore gadeni nazo zinjiza amafaranga ariko amazi ari mu bishanga nazamuka ajya imusozi atwuhirire kuko ku misozi ntabwo tuzakora gadeni sogokuruza yagiye asize hari amasuka mu nzu ntubagarutse yayasanga none se yavuze inzu twavuye he twagiye sibyo kuba mu nzu yanyu harimo amashanyarazi na sima mwandengeje uzibye ko ninjoro mushobora kuba mubona kuko n'umuntu ashonje ahubwo nta n'imitukuru mufite cyane ntacyo nta kajumba nta twumbati hari ibintu bikwiye kuganirwa mu buryo burenze Leta ikwiye gutekereza ikintu gikomeye cyitwa ubuhinzi n'ubworozi ubukungu bwacu ntibushobora gutera imbere ubuhinzi butari hejuru njya numva BNR ivuga ngo iyo umusaruro wabaye mwiza ibiciro ku masoko bihita byikora ubundi ni uko bigenda ubundi nta muntu ugena ibiciro isoko rigena ibiciro biba byo minikomiza biriya bintu aba ari nk'umukobwa wimakiye tukajya tureba uruhu bamusize ariko urwo tutaruzi imvura yagwa tukabibona imvura ikuye rero ntabwo urujinari nicyo ndimo mvuga ntibashaka uburyo bwo guhinga
ubukungu bw'abanyafurika benshi bushingiye ku guhinga kandi ubukungu bwakomotse ku guhinga ntabwo turiba dukeneye roda biri ikora umuturage kuko niwe wahinze ibishyimbo n'ibigori n'ibijumba biri ku rugo rwe ariko rero dufite n'ikindi kibazo niba leta yarabuzaho igihera ubuhinzi ngo butange umusaruro bwo kuhira bugira bute ngo nubukorewe hamwe nk'uko ya gahunda ya land use consolidation yavugaga ariko kuyishyira mu bikorwa ntibyakunze buri wese aracyanambye ku karima ke n'imbuto ye samu wibwira abaturage ngo bashyire hamwe ntacyo ugiye kubakoreramo hano abishyize hamwe bahinze nk'uko afite hari yashyize abantu hamwe ikirehe rwose nafu hirya hari abashyize hamwe barahinga baza umusaruro none abimutse abaturage bikayunga kwanga tumuhuze ubutaka tugiye gukora nk'uko twakoze ikirehe hari umuturage wakwanga ntawe kubera ko baza umusaruro abaturage ntabwo bohereza amatangazo nk'ayo kubika niyo aza atunguranye ugira ibyo ukora abaturage bakisanga babikora yego fata abaturage bo mu majyepfo ubakubita amakwasiteri babanze basura abaturage ba Kirehe kwa Pafeti babone ubukungu babone ukuntu abantu bameze babereka bajye muri sako barebe amafaranga arimo uko angana barebe ukuntu imiryango imeze yifashije nurangiza ubabwire uti mutahe nibagera mu rugo inama nireme ikibazo cya mbere bazabaza bati nyakubahwa meye uriya muntu wafashe bariya azaza ryari azaza ryari uriya muntu azatugeraho ati icyo gihe ibikorwa bivuga bitwaza abantu ndaguha urugero rw'ikintu gito abanyarwanda hari umunsi baryamaga bafite ubwoba bwo kudacya ipfumu ryaturika bakagira ngo bararashe bukeye abandi barakaruma umutekano kugeza ubwo babwira abantu bati umuntu aryama adatekereza hanze sibyo ubu ninde muturage wahatira kumubwira ngo nubone umuntu usa nk'aho adasanzwe yabuze abantu umutekano ngo uzambwire buri wese ahubwo ahita abikora ako kanya iryo tangazo hari aho baritanze ariko kuko abantu basogongeye bakaba bazi inyungu z'amahoro ntabwo babwiriza icyo bakora birikora n'ibindi rero nibaze bahinge neza bereka abaturage inyungu z'ubuhinzi ku masogonda 30 barabahinze ibishanga n'imisozi ubwo nyine Dr. Solange tubwo nyine yifatanyije n'abarira akundi reka tugaruke mu isaha ya kabiri turebe n'izindi ngingo reka ubwo saa cyenda duhure mu isengesho ry'intuza ry'imvura ryo gusabira imvura yego ko bitoroshye gutangira umuryango unezerewe bisaba guhitamo neza gusa mu gihe utsikiye ugakosa si ryo herezo rya byose nubwo bisa nk'aho biguteye guhangayika twita ugusaba gutuza ugatekereza gato maze ugahitamo Kilan Spring Mattress matora ya rasoro amahitamo yabifuza kubana karamata Kilan so durable so healthy so affordable Muhime Investment Company Mike ngaha mwizingiro ry'ubukungu uti gute rero ngwino bakugurisha inyubako z'ubucuruzi ibiro na za apartment ubundi faranga ritangire kwisukira nyiwawe ukimara kugura inzu yawe uhita uhabwa icyangombwa cy'uwo mutungo kihise bakaguhuza na banki kaguhinguzanya mu buryo bwihuse ku yandi makuru mwagana sosiyete ishinzwe kugurisha Leo Limited cyangwa se mugahamagara kuri 0794411645 no kuri 0794411391